hari abantu kenshi bajya bavuga ngo ngo abapasiteri ni nk'abesikoroni ariko I don't agree with them at all kuko niwe muhamagara uruhije n'uwa tekinika agatekinika ari mu pasiteri ntabwo bimworohera bimusaba imvune nubwo yabakoresha takitike ashaka amafaranga cyangwa ibyo ari byo byose uko yabikora ni ibintu bigoye bivunanye kuruta uko wa tekinika ukora ibindi kuko nageze n'amahirwe yo kugenda nkora bwa mbere byabanje kubaho turi abaririmbyi yego umuntu aragenda abeshera umundi muntu twabanaga twaririmbanaga yego amusigura urumogi yego arangije hari kintu cyaba cyageze kikaba muri uyu murimo w'umuhamagaro wo kuba pasiteri ukicuza impamvu uri pasiteri reka ngushimire cyane udabakurikira ibiganiro bitambukana kuri Kanana Revival Temple tumaze kumenyera nyine ko mugenda mudukurikira kandi mukadana na comment turabashimiye mwese kuri iyo ureba ikiganiro warangiza ukagira icyo ukivugaho ukankuraje abakozi b'Imana bidutera imbaraga nyine zo kubategurira ibindi biganiro byinshi bitandukanye tugiye kuganira n'uyu mukozi w'Imana wicaye hano uyu munsi kuri kamera n'ubundi za Kanana Revival Temple dufite ibintu byinshi twateguye tuza kuganiriza itorero ry'Imana kandi umuntu uzakora gukurikira kino kiganiro atarangaye ndabizi araza guhura n'imbaraga z'Imana hari ibintu byinshi mugiraho amatsiko mubona bimwe mu nsengero zitandukanye n'ahandi hose hatandukanye mu bakozi b'Imana batandukanye cyangwa se n'abiyitira izina ry'Imana ariko uyu munsi turaza kubamara amatsiko mu kanya nyine ndaje mbabwire insanganyamatsiko tuza kugenda tuganira ariko turabihuza n'ibindi byinshi bitandukanye byerekeye kuri uyu mushumba nk'uko muza kubikurikira muri iki kiganiro njye nitwa Bikemo ariko sindi njyenyine ninde nano tugiye kuganira ku baturebye ari ubwa mbere Pastor mwaramutse cyangwa muraho uraho neza yego yego amakuru rero amakuru turaho turashima Imana yego nanjye nitwa Pastor Gaba Fred ndi umushumba mukuru w'itorero Kanana Revival Temple yego iyo umuntu yumvise ngo Kanana Revival Temple ni iyo logique ni cyo akwiye guhita yumva exactly acyumva ibyo si what is Kanana Kanana Revival Temple ubundi na mazina atatu yego harimo Kanana harimo Revival harimo na Temple yego Kanana rero ni ubundi ni nahantu muri Israheli no butaka ni igihugu n'isezerano Imana yahaye Abrahamu kubaho hano hari amateka ijambo ry'Imana ribari ukuri urebye mu itangiriro ibice 12 ngira ngo niho Imana yahaye iryo sezerano iryo zina kuri Abrahamu so twebwe rero ntabwo ari Israheli ahubwo Kanani yacu ni mu ijuru yego ni igihugu cy'isezerano cyo mu ijuru ikindi revival no bubyotse kenshi urebye mu rusengero cyangwa ukareba aho ayo Kanani Revival Temple byanditse kenshi ubona muri ala harimo akantu k'umusaraba rero ubu bubyutse buturuka ku musaraba buturuka kuri Yesu ububyutse buturuka kuri Kristo yego iyo ucometse rero ku musaraba igihe icyo ari cyo cyose uba ugomba kuba ubona ububyutse temple rero ni ihema ni urusengero ni sinagogi ni inzu y'Imana urakoze cyane mbashije kubyumva kandi badukurikiranye kwa rugo ntarakomeza n'ibibazo bitandukanye tugiye kuganira reka ushyire imbere y'Imana abantu b'Imana bagiye kubica kino kiganiro yego kadusenge Mana turagushima uri Imana ikomeye izina ryawe rihabwa icyubahiro muri wowe Yesu niho tubonera imbabazi muri wowe Yesu niho tubonera ijuru Kanani yabera ni mu ijuru niho tuzicara mwami Imana tukahozwa tugahanagurwa marira kandi mwami Imana tugasangira nawe ukatwicaza iburyo bwawe abanesheje isi n'abatsinze isi mwami Imana tuzabona icyo gihugu cy'isezerano reka umwuka wera be kuri twebwe ibyo tuganira biguheshe icyubahiro kandi bitubere umugisha bibere umugisha itorero ryawe ku isi n'abadukurikiye mwami mu izina ryawe Yesu
Amen. Ya wakoze rero ni kaze nubwo ari mu rugo ariko uyu munsi nanone ndakwakirije yego nshobora kuba mwakire kubw'insanganyamatsiko nshyashya tugiye kuganiraho nshobora kuba mwakire kuko twakoze ikiganiro nk'iki ngiki gifunguye gutya rero ngo uhaye ikaze mu kiganiro amen ya feel amen. Free thank you so much nanjye ndishimye cyane became yego kuba dutambutse iki kiganiro kubwo ijambo ry'Imana n'umurimo w'Imana nk'umukristo nubwo uri umuntu ukunda YouTube cyane ariko amahame ya gikristo no kuba umukristo ndabigushimira cyane amen Imana impumugisha amen twamaze gusobanukirwa Canon Revival Temple what is it akakanya none pastor bundi wigeze ugiye cyifuzo cyo kuba pastor cy'umwana kangusubiza mu bwana ntacyo nigeze ngira naho nakirije kangusubiza ibuto naho nkirijwe nabo yimbaga kandi yaje tubivimuze hari nabantu batazubamya bwawe bashobora kuba barakubonye mu zindi stories zitandukanye z'ubuzima cyangwa muki ariko uyu muntu none udukurikiye ushobora kumenya inkomoko ya Gaba Fred n'uburyo yagiye mu mpamagaro y'igishumba ubundi nkomoka mu muryango udasenga utarasengaga ngira ngo hari n'abagira amahirwe bakaba mu madini wenda runaka bakamenya gusenga cyangwa bakazakizwa bafite n'ahandi babanje yego twebwe rero nge ntabwo iwacu twa nta dini nayo navukiye mu muryango yego uciriritse waborozi ntabwo twara ntabwo ngirango cyukora twajyaga tujya gusenga kuri Noheli gusa n'ubuzima butari bwiza gusenga kwabaga kuri Noheli kandi rimwe na rimwe bikaba ibintu by'abagore cyangwa n'abakobwa ubona bahinze abagabo kabaga ari gake bitewe n'environment ahantu twakuriye cyangwa twavukiye n'umuceri twawurya kuri Noheli so byari rero gusenga naje kubona aho bibiliya mbona abantu baragiye inka bayisuguta mitari nabwo nibwo nabonye bibiliya narubonaga nk'urupapuro nk'izi ntabwo nari nzi ibyo ari byo mbona basuguta mitari ntabwo nari nzi ibyo ari byo nza mu ishuri aho twigaga muri primary baza kutubaza ngo hari isomo ry'iyobokamana babaga batanga noneho baduha isomo baduha ikizamini bavuga ngo isezerano rishya cyangwa irya kera noneho nibaza igituma kuri Matayo numva iryo somo ndanyobiga ibyo ari byo ndabika nongeye no kuryiga so naje gukizwa rero nkirizwa ahantu hatari heza hasuzuguritse ariko nibwo nabonye bibiliya nibwo nongeye kuyisoma nibwo numvise amateka y'abisirayeli nibwo numvise kubambutsa inyanja nibwo nakijijwe nige mu muntu wakijijwe bwa mbere mpita njya muri korali ntabwo nakundaga kuririmba cyane ubwo bitankundiye ngera mu hanyuma baza kudutoza bibiliya kwiga bibiliya baduha amahugurwa mbwirije mu banyeshuri bigaga icyo gihe abari jye ubona amanota menshi yego bavuga ko nabo muvuga butumwa ariko nkumva ni ibintu by'urwenya byagiye rero bikora ariko byakire simbyakire so byagiye bikora nza kugeza igihe umuyobozi wa wosh wabaririmbyi yego umuyobozi w'abinginzi umuyobozi w'abantu bivuga butumwa bigenda bikura actually arengera ngo nibwo nahawe niyerekwa cyangwa inzozi zize na Kanani byari 2006 yego nibwo nabonye iryo zina nyuma nongera kuribona mu 2013 yego noneho mbwirwa itorero Kanani Revival Temple mita mbyiriryo yerekwa aho narindi biba ngombwa ko mbabwira
ba nari narimitswe icyo gihe nari umushumba maze gusengerwa gihe kiragera za gutangira itorero kananirwa yobatembo nuko nisanze ndi umpasteur ariko ntago nabikundaga numvaga ntabishaka yego kuko environment nari nkuriye mu nari narabaye no mu mugi cyane mbaho Kampala umwana nza muri Kigali numvaga ibintu bya bupasteur n'abantu barushye babasaza batize bashonje bakenye bababaye niko nabyiyumvishaga ariko nyuma naje kwisanga ndi muri uwo muhamagaro numva ko nubwo atari bwo buzima buteye gutyo ariko nemera gukora uwo murimo kuko numvaga ari umurimo w'umuhamagaro kandi mwiza ushimishije Imana yego ubu washimye umuhamagaro rero cyane you are proud to be so yeah 100% yes yego uko byagenda uko ariko kose tuba turi muri uwo muhamagaro mu byiza byawo mu mijugujugu yawo mu bamwe no mujugujugu se ayi haba mu mijugujugu cyane niba hari ahantu akomeye hari abantu kenshi bajya bavuga ngo abapasiteri ni nka besikoroni ariko I don't agree with them at all kuko nuwe muhamagara urushye nuwa tekinika ni umupasiteri ntabwo bimworohera bimusaba imvune nubwo yabakoresha taktika ashaka amafaranga cyangwa ibyo ari byo byose ko yabikora ni ibintu bigoye bivunanye kuruta kwa tekinika gukora ibindi kuko nagize n'amahirwe yo kugenda nkora akazi gatandukanye nakoze mu ofisi ndakoreshwa ndayoborwa ndayobora nakozeho ubucuruzi butandukanye ariko nta kazi ka nta muri mugu uyuvunanye nk'umuhamagaro gukorera Imana yego hari kintu cyaba cyageze kiko muri uyu murimo w'umuhamagaro kwa pasiteri ukicuze impamvu uri pasiteri yego cyane byasagute icyo gihe bwa mbere byabanje kubaho turabaririmbyi yego umuntu aragenda abeshyira umundi muntu twabanaga twaririmbanaga yego amusigura urumoki yego arangije amuhamagarira abayobozi basanga koko aharyama hari urumoki kandi atarunywa pe atanaroza niyo nari nkiba rero umuyobozi numva ndabyanze shaka ubundi nakinaga nakoraga siporo cyane nari umukaratika bituma nsa nk'ugiye kubiva musubira no muri karate yego wabanje gukora wabakinye na karate nakoraga siporo ya karate nari sentiriverti narayikundaga cyane so numva nsa nk'ugiye kubireka yego numva nanza barukore numva nanza urukore ariko sinagira uwo mbibwira kuko byankomerekeje cyane hanyuma ngira umugisha umukozi w'Imana twari hamwe arampugura agira amagambo ambwira arankomeza so ndakomeza rugize kururiya mugabo ngira umugisha rero umushumba waruhari actually yarataramo umushumba nawe numukoregi wanje mu gakiza aramfasha arankomeza nyereka ko mu murimo w'Imana bibaho banyereka karengane ka Yesu nabandi ba bari muri Bibiliya birankomeza ndakomera ngira ngo actually byampaye imbaraga nyinshi icyo gihe ko nahise numva ibintu byose ntacyo byantwara so ndakomeza ibindi ngira ngo byaje kuba ujya silesentre buha dukabantu bamwe bashimba inkuru bampimbira inkuru badandwanya mu itorero baramuhagurukira bamwe kandi ukabona umuntu ari kurwanywa n'abo basengana umva badaturutse mu kabari ntabwo baturuka cyangwa handi ngabara abapagani ntabwo baturuka kure ni abantu mufitanye igihango bakuzi bigeze bahagarara bakarahira
bakavuga bati niba hari umushumba twabonye ku isi ni Fred, niba hari umuntu Imana yaduhaye ni Fred, yego, niba hari umuntu twabonye udasanzwe ni Fred. Abo bantu bagaragaza niba ari emotions zisimbizi ni amarangamutima simbizi, ariko ntabwo nabwo simbyemeranye kashaka kuba ari igihe kiba kigeze ko Satani akoresha abo bantu, kuko urukundo bagukunda barutaninga kukurwanya n'urwango rukaba runini cyane. Kuko burya abantu bakwanga cyane n'abagukunze cyane n'abagukunda cyane bashobora kuba barigeze baba banzi bawe cyane. Nagiye mbibona ugasanga umuntu ntiyumva mu ndi wenda nta n'icyo bapfa, ariko igihe kikazagera ahubwo akumva uwo muntu n'inshuti ye magara. Rero kenshi na kenshi ko muri uyu murimo ibyo bibamo, ntabwo ari kuri Fred gusa n'undi uwo ari we wese, usibye ko intambara ziba zidasa, intambara ntizisa z'abantu, wenda zigirana isano ariko ntabwo ziba zisa. Yego. Ko nawe uri mutoka mbari aryo ubuziranye n'umuntu ariko utazi ibi bintu byose. Juste gukora ikiganiro nk'iki bituma abantu bamenya umuntu bareba ninde, babona bwiriza yavuye he, yakomotse he. Aha, icyo ni ikintu tubonye cyakuremereye icyo gishyi giturutse kuwo muntu waseguye undi urumogi. Ubwo kwari kujya amarabike. Yego. Amarabike y'ibyaha cyane rwose ni dosiye ikorwe kandi ndi byarakozwe. Yego. None intambara uhura nazo muri uyu murimo uzirwana uti intambara yawe urwanisha iki? Nta kindi ni Kristo, ni Yesu wenyine, kuko hari icyanditswe muri Bibiliya kivuga ngo kuko yageragejwe Kristo abasha gutabara abageragezwa. Yego. So ni icyanditswe nkunda cyane. Rero intambara zo muri uyu murimo Kristo ni uzirwana, ni gace usanga abari mu kuri bakuzi babona ukuri n'akarengane kawe bahaguruka kurwa gukomplaininga cyangwa gusakuza, they don't, bamera nk'intama kuko baba bari muri ubwo bwiza bw'intama bwa Kristo, bo ntibavuga ntibanagaragara, hahaguruka abari muri uwo mugambi, abikusanya n'abakora amatsinda cyangwa udutsiko two kukurwanya. Ntabwo mvuga muri Canaan Revival Temple honye. Yego, turi anje narimo bakozi b'Imana. Yego, turi mu ntambara zikunda. Kuko ari ikintu cyose ndakubaza kibishamikiyeho juste. Ziba mu matorero, mu magrize wa mugani. Yego. Atandukanye twabisanzeho imyaka 20 na irashize ndi muri uyu murimo. Yego. Kandi nasanze hari abakubitwa cyangwa barwanwa cyangwa bagira gute, ariko uko nabibonye kuva mbayeho sindabona abakuvugira abazi ukuri kwawe abagukunze bakora amatsinda yo kukuvugaho ibyiza yo kugushakira cyagufasha cyiza, ntabwo njya mbibona. Ariko abo bahagurutse kurwanya bagwiza umugambi, bakora amanama ya rwihishwa, basangira ahantu, bariyegeranya, ariko kubwa imbabazi n'imbaraga z'Imana zo muri uyu murimo n'isezerano rya Kristo, the end of the day ubona Yesu abigutambukije. Nuvuga ibyo urumva urwanirirwa na Kristo. Yeah. Kuko ari we wemeye gusinyira izo ntambara. Yeah. Z'abageragezwa nk'uko yageragejwe. Yeah. None uvuga iki ubonye wenda nk'umupasteri runaka agiranye ikibazo n'umukristo cyangwa undi mugenzi we, ukabona abandagaye social media bahangana batukana basubizanya, urwo rugamba narwo n'urw'umwuka. No, ntabwo ari rwo. Yego. Kuko ubundi bibiri tuza no kujya kuburana, kuburanira mu nkiko, kuburana kuregana mu bapagani, kuregana mu manza nk'izo. Juste mbo nubivuga wenda uratuma ndaza no kumansiona amazina kuko twabanyamakuru dukora akazi kinyamwuga. Hari nk'umupasiteri umwe witwa Claude n'undi witwa Papa Bitangaza, ubu bari kuri social media, donc bari mu ntambara. Umwe ari kujya kuri televiziyo agatusubiza, undi akajya muri televiziyo agasubiza, undi akavuga ati none ndi birenze hano ngujyanye muri libo mu mategeko. Pastor yagakwiye kuba ari Roma ajyana undi pastor mugenzi we mu mategeko. Ni iki bibiri yivuga ku bibazo
bijya bakoze b'Imana bagiranye hagati yawe kujya ngo tube clear tubifashishe nk'urugero kuko bari public figure yes kandi ibintu barimo biri kugaragarira buri wese what did the bible say about that actually I don't normally follow those guys yes aha okay you are going to answer me to reply as I have asked you yes nge ndagusubiza ariko ntashingiye kubya kuko simba kurikirana suppose ko ari nabandi hari nabandi babikora gutyo babikora gutyo nge wenda bifashishije mu kiganiro kuko bari public ni ibibazo byabo byagakwikwa bikemukute ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana tujye muri bibiliya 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 iravuga ngo mwene so ntagukosereza umusange muganire muri babiri natakumva umuhamagarira abandi babiri niba nanirwa uhamagara itorero nananira itorero mu muce cyangwa mu mureke izo ni tape zamwene so niba kandi by the way nubwo yaba ari umushumba mugenzi wawe nabwo bifite abandi bashumba dufite forums dufite abayobozi dufite abashumba duhuza wahamagara runaka wiyumvamo bagahagara mu kibazo cyanyu mukaganira nemera ko ibibazo bibaho conflicts bibaho kuva umuntu yitwa umuntu conflicts zigomba kuba no mu ijuru zarabaye nkaswe mu bantu so nkunda kubwira abakristo najyaga nkunda kubwira abayobozi nkabwira ngo biramutse Fred atekereza nkamwe mwese cyangwa umutekereza nkawe mwese byaba ari igihombo ariko nifuza abandusha abo ndusha butunganya kugira ngo iyo variate y'imitekerereze igire ikimara ku buzima bw'umuntu cyangwa ku bwami bwa Kristo so rero kuba abantu bafite icyo bapfa well and good bibaho ntacyo birashoboka ku bantu bambaye umuntu ahubwo ni iyihe nzira kuko inzira yo kujya kuri social media muri libu na hehe ntabwo ibyo ari byo twahamagariwe ntabwo ari byo pe ntabwo bikwiye siko bagakwiye ko babiri ntabwo ariko bari ba kuko hari cyo bibiliya ibyanzura cyane kinini cyane yaduhaye umurongo rega bibiliya usibye no kuba tuvuga Kristo twamamaza is a part of life iyo yikurikije nubwo wabudakijijwe wabana n'abantu bose amahoro kuko bibiliya ari naho igaragaza ikavuga ngo imfura zo mwisi yego ntabwo kuregana kujya muri libu ntabwo I don't think so keretse ari business mujyana mu mategeko ariko ari ibijyanye na conflicts zo mu murimo w'Imana kubutanyemera cyangwa ABCD ntabwo nakujyana keretse unjyanye nazo wanjyanye se I have no any other plan nakwitaba ubuyobozi yego birumvikana cyane turimo turaganira neza cyane yego dujisumva aho twatatse ikindi kintu cy'intambara nyine y'umwuka cyangwa urugamba rw'umwuka ukuntu umuntu arurwana dufite ibyiciro by'abantu barwana intambara bateze intambara bagashaka ko n'Imana ibarwanirira muri zo wababwira iki donga akaba ari wikururiye intambara ubundi harukundwa mu bintu ugasanga abantu bari kukuvuga bagize ute baragutera amabuye wenda bafite na rezo reasons why they do ari umwarimu watwigishije kuko turakomurusyo dukome n'ingasi tutaza gushyigikira abanyantege nke yego n'abanyembaraga tukabijyanira hamwe hari n'intambara abantu bikururira zo bazirwanuta hari umwarimu watwigishije atwigisha somo muri Bible College yitwa conflicts and resolutions. Yego. Ago bijyanye n'amakimbirane. Yego. Actually ngira ni Bishop Masengo. Yego. Noneho atwigisha. Izo nyigisha bazikunda. Ari twigishije yavuze akantu kamwe aravuga ngo intambara cyangwa amakimbirane conflicts zishobora no kukubera advantage atari we wazishoye. Ariko iyo washoye intambara kenshi ntabwo ari nziza niyo rega waba zishoye zi ufite impamvu igaragara sibyo windunye iby'intebe turasenga na intebe yo mu rusengero urayibyo urayitwaye mpagurukije urugamba kibaye ikibazo kinini wakoze ikosa yego watwaye intebe yo mu rusengero ariko
mboneho impamvu yo kugira ngo nkere y'intambara zirenze urugero yego mbese no opportunity mbonye became mbonye amahirwe yo kumurwanya kandi you could cover that small problem that's a problem n'ikintu cyajyaga gukemurikariya nta nubwo bibiri igiteganya kukirwana muri urwo buryo kuko niyo ntebe watwaye bibiri ifite uko iteganya ko yakemuka niba gwa wibyiyo ntebe uri umujura bibiri iteganya iki ko umujura bizagenda bite mu rusengero yego so bikwiye gusukwa no umujura ugize chance yo kubonwa n'umushumba aha abumwe n'umushumba cyangwa abumwe n'umukristo akaba tabumwe na ribo yes exactly inebe wayibyo rusengero ubundi haramaze ashobora kuba haramahirwe ku muntu wakwiba mu rusengero kabisa amakosa yakoreye itorero uyakoreye abakristo uyakoreye ibindi none the end of the day kubera ko wibyiyo ntebe ngiye kugutwara muri ribo bakore dosi indeed libri ikora dosiye baranagufata baragufunga kandi si nkubeshye ko kinebe wayibye ariko njyanye ikibazo kitagomba kuki yo yego ubwo ransubije kuri bira bya bakorode nabyo rero mboneye imigisubizo gikomeye cyane cy'uburyo bakico bari gukora kugira ngo bere imbuto nyine ku bakristo baba bakurikira kuri social media yego aho urakoze cyane pastor twaganira ibintu byinshi kandi turacyanaganira reka nze gatoya wenda tuza no kwerekeza ku musozo kuko tuzakomeza kugenda tuganira maze iminsi mbona mufite amasengesho y'itorero yamaze iminsi 21 yego nagiye mbibona kuri social media kuri kanal Revival Temple n'ahandi hose nyine byashoboraga kuba byatambuka juste nacyo nagiraga ngo tukivugeho abapasteri mushingira kuki mutegeka abantu iminsi basenga mukayivuga n'amazina kandi icyo kibazo ari n'abantu bigeze bakimbaza rwose ngo nzababariza abapasteri ngo kubaye iminsi 40 30 11 iyanyu nkega ko yari 20 mushingira kuki munoma iminsi ubundi dushingira ku byanditswe dushingira ku batubanjije ko bibiri ravuga ngo mugende nk'ababanjije so batubanjije rero na Kristo waduhamagaye nawe yarasenze iminsi runaka dushobora kuyigenderamo kenshi tuyideklara kugira ngo duhuze umutima tube twegeranye tubizi tuzi iminsi twihaye ariko nta tegeko riyitegeka kuri buri muntu wese ushoboye arayisenga ubishaka arayisenga uzi impamvu arayisenga juste nari kubaza hari abakristo bamwe bagaragaza ko bibaremerera ntabwo mpamyi uwo muntu usibye nka bya bindi by'abantu bafite intambara mitima yabo kuko nta tegeko ryo kugutegeka ibyo udashoboye uyu murimo Kristo aguhamagara azi kuri bushobore kandi uri bugukunde kandi ukakuryohera amasengesho ntabwo ari punishment ntabwo ari igihano no umurimo ukora ushaka ufite ibyo ushaka kwegera Imana n'ubusabane n'Imana actually ukurushaho kwegera Imana ukurushaho gusenga wiyirije njyango urebyibuka ari cyanditswe Yesu yabwiye abigishwa baragwa ngo nta kindi kiruka niyo demon usibye gusenga no kwiyiriza ubusa bivuze ko ushobora gusenga kwirukana demon ntigende kubera ko utiyirije rero iyo twiyirije nuko nikoranabuhanga rigenda rituvangira ritubera ribi cyangwa ryiza rikamenya n'ibimisi twagiyemo ubundi byakabaye ari ibanga byakabaye ari ibanga ry'itorero ry'abo bantu bari muri urwo rusengero bonyine abo hanze ntibabimenye ariko kubera nirikoranabuhanga naryo ari igihe bikemu yabimenye murasengana n'inshuti ya ariko nanone bigenda bigira umumaro ngo ubu hari abantu bari mu bihugu byo hanze ya juste nibyo nangiye kwango kuba hariho social media cyane mu nsengero ubibona nka negative impact no ni ukuvuga ngo ikintu cyose kije kiba gifite ibibi byacyo n'ibyiza byacyo okay ndahita nkubaza urambwira ikibi cya social media kuri church n'ikiza kimwe kuri social media icya mbere iyo wamamaza ubutumwa bwiza nk'aya masengesho hari abo twahagaranye dusengana nabo badukurikira batatuzi bataragera mu Rwanda batwandikira baba baki cyangwa benshi ariko barahari babanye natwe batubwira bati tugiye gutangirana namwe hari abandi bambwiye bati twe twayamenye mugeze hagati dutangire cyangwa dukomeze urumva ari muri iyo muri uwo mwuka w'ugusenga izo ni impamvu zimwe nziza
numwe n'abakristo bacu baba bari hanze y'igihugu bivuze ko twagendana kandi tudaterana ikindi cyongeyeho ikibi cyabyo nuko iyo umuntu akoresheje ikoranabuhanga avuga ikinyoma kirihuta kandi kukigarura biba bigoye abagitumye ahantu henshi kandi biragoye kugira ngo azagarure icyo kintu ni byinshi ariko ibyingenzi gwenda nibyo ni kibi cyo ni kibi kabisa yego ikubaka ikinyoma ukoresheje ashamenti cyane kandi kikaba cyafata cyane aha keyword rero y'amasengesho yari iyi kubera ikira minsi hari hagamijwe iki se byagizweho gukeye gipimo niba amasengesho uyu munsi ari gusoza wibuke ko turi revivalists yego so umuntu rero ubyutse cyangwa abanya revivalist kenshi barasenga harimo bimwe mu bibaranga no gusenga so twari dufite impamvu ivuga ko amasengesho agira imbaraga zikingura ijuru cyangwa se zisubiza cyangwa zitabarwa iyo usenze twagiye mu bibwiriza byacu n'abashyitsi twatumeraga babivuga mu buryo burambuye ariko icy'ingenzi ni uko kwegera Kristo cyane indeed ubibona nk'amateraniro y'ejo twageze ku cyumweru twanibwo wari umunsi wo gusoza wa nyuma ubona ku itorero ryari riri mu mwuka mwiza ryari mu byutse rya abantu bari banezerewe bari bafite amashimwe mu yandi magambo kwegera cyangwa gusenga bitubuza gutana bitubuza kujya kure ya Kristo yego Icyo gituma ubona na Yesu yabwiye abigishwa ngo mwihangane mwisinzira mutagwa mu moshya ni ukuvuga gusinzira kurangara kudasenga bituma bitujyana kure y'Imana rero iyo amatorero ategeka iminsi 40, 21 iminsi runaka umwe cyangwa umuntu akigereza ku giti cye ni ukuvuga ngo arushaho kuba ari hafi ya Kristo ni byiza cyane biduhuza n'ibitwegereza Imana cyane yego aha urakoze ubundi itoro rya Kanani mu busanzwe wenda tugenda dusoza rifitiye ntumbero se uhuye n'umuntu uhuye n'umuntu akakwaza ngo Kanani irajyahe wamubwira kwijyahe kandi ashaka kugwerekeza mu rugendo Kanani intumbero yayo cyangwa umuhamagaro wayo no kwamamaza ubutumwa bwiza no guhindura benshi kuri Kristo ibyo ni byo bya mbere by'ibanze ibindi ifite kuba ubuzima bwiza ba Kristo nubwo tutarabona ubwo bushobozi dufite icyerekezo cyo kubaka amashuri ni nk'inzozi ye tubivuga uyu munsi ariko turabyizeye twakubaka amashuri Kanani primary school Kanani secondary school ngira ngo twigeze tunagera na sari hano mfasha abana babakene bari batwegereye hano tugeze ubwo tugeze abana 40 na mu myaka 2 bigiraga ubuntu narashatse abarimu batatu babafashaga abana benshi bigiraga ubuntu imbere ya COVID imbere ya COVID ngira ngo wishyuraga menshi yishyuraga 10,000 abandi bakigira ubusa igicumi nabwo byahembaga abarimu rimwe na rimwe nka topingaho ifite ayanjye nka topingaho guhemba abarimu Imana igarura iyo proje hanyuma rero ahantu bigiraga bahongeje amafaranga biratunanira abana turabareka baragenda ariko izo nzuzi rero zirahari yego no kubaka inzu y'Imana cyane cyane actually runabizko dufite gahunda y'ukubaka twagize amahirwe tubona ikibanza turako dukeneye kubaka dukeneye ubushobozi dukeneye amashuri ibintu byinshi yego ni byiza cyane hari abantu Imana yahaye umugisha bashaka kureba kino kigana bati urwo rusengero ndarwubatse nayo mashuri ariko umurimo w'Imana ukomeze ni ishimwe rikomeye twashima Imana aho hari ikibwiriza ngira ngo naho zintanga ubuhamya hariya ndababwira kuba ku rusengero rwa 1,400,000 cyangwa angahe hari umuntu wa amafaranga kuri we nta ari akantu gato cyane kandi akaba afashije abantu benshi yego yego
icyo nico ah ni byiza cyane twumvishe kanani pe twumvishe kanani kandi twasobanukiwe byinshi dore ko tuzagirana n'ikindi kiganiro kizakurikira iki naho tuzongera tugira ibyo tumanyura turimo turagenda rero twerekereza ku musozo kereka niba hari icyo nibagiwe cy'ingenzi cyangwa ubutumwa rusange waha abantu bakurikije kino kiganiro ku cyari kimeze kugira ngo tuze dutanga nimero dusoze nta bundi usibye ko nkawe became nk'inshuti yacu ikoranabuhanga nyine mukomba kuri byaza umusaruro mu kuvuga Kristo yego ndabizi ko bisaba amafaranga ni kamera wayiguza amafaranga n'ibintu byose nta mafaranga yego ariko Imana ijye ibafasha ibahe ibirenzeho kugira ngo n'umuri mugende neza wo kuvuga Kristo dukeneye abavuga butumwa cyangwa abakozi b'Imana batambutsa ibiganiro by'ukuri bitafitemo amakimbirane yego urakoze aha ugiye kuzidusengera ariko mbere y'uko usenga hari umuntu akugiye kino kiganiro ushobora kuzina inbox kukwibariza byica atasobanukiwe abona bo ntabwo tujya tubima amahirwe niyo mpamvu ugira ngo utange nubundi nimero yawe ya telefone umuntu wese ashobora kukubonaho telefone yanjye ni 0782 30 58 631 yego amazina yanjye ni Pastor Gaba Fred ndubatse yego nitwari twabivuze batubabarire mfite umugore Mutoni Fiona n'abana yaba bo mu mubiri no mu mwuka yego rero turashima yego sengera abantu b'Imana ya ka dusenge Mana turagushima tuza mu isi isirimo imiruho n'imihati n'imibabaro harimo intambara n'indwara n'ibyorezo harimo gusonza no kubabara kuva umuntu avuka ariko Kristo ijambo rye ravuga ngo uzabana natwe muri byose ngo tube mu isi ariko ntumere nk'abisi kuko uzaturindiramo ndasenga kubw'ukurikira iki kiganiro n'ijambo ryawe abashe guhabwa imbaraga no kurindwa muri byose ijambo rye ravuga ngo amakuba n'ibyago ni byinshi kubakiranutse ariko Uwiteka ubarinda muri byose turagushima Yesu yaba bagukwizera n'abatarakwizera yaba bagukunda n'abatagukunda n'abatakwemera abo bose turabasengeye kuko wapfiriye buri umwe wese uri kure n'uri hafi ukomeye n'uworoheje mu izina rya Kristo Yesu amen.